akagira amanota menshi ni Sergeant Muhayimana Gerard wo muri Sofu songa mbere babaye ba mbere konguzi babaye ba kabiri konguzi n'abandi ariko mwese muri rusange congratulations tukugira ingabo zirasa target buri musigare wese agomba kuba arasa neza byose kugira ngo ushobore kugitoza guhora babihoramo rero ni wowe igihe cyose kumva ko ufite inshingano zo kurinda igihugu cyanyu ufite inshingano zo gukora zo kurinda imipaka y'igihugu mushinzwe ufite inshingano zo kurinda abanyarwanda n'ibyabo ufite inshingano zikomeye izo nshingano kugira ngo muzigereho hari ibyo mugomba kubanza mugakora hari ibyo ibi ngibi turarebana nageje baranyumva